wakurikiye iki kiganiro cyose bwana James Kabarebe yagejeje ku bari bari hariya n'urubyiruko rwari muri kaminuza hariya ihuye rwari ruri kumubaza ibibazo bigiye bitandukanye aho bashakaga kumenya amashira kinyoma ku birebana n'inama yagendanaga na RPA igihe yarwanaga urugamba muri 90. Aho ngaho rero ni urugamba rwaje kuba rwatangirira mu karere ka Nyagatare aho ingabo za RPA zinjiye zivuye mu Bugande zije kubohora u Rwanda ndetse na Abanyarwanda. Ibyo ngibyo rero byaje kuba ibintu bikomeye cyane aho iyo nama yatoragurwaga nk'uko wagiye ubyumva, gusa nanone bikaza kwibazwaho n'abantu benshi bagiye batandukanye bavuga yuko iyo nama yakoreshwaga mu buryo bw'ubupfumu cyangwa se mu buryo bwo gutera amashaba RPA. Gusa General James Kabarebe abisobanuye neza, ibingibi yabisobanuye mu mwaka wa 2023. Ubu ngubu rero byongeye kugarukwaho cyane na M23 kubera yuko ariyo iri gukoresha iyi tekinike. Ku munsi w'ejo rero M23 yagaragaye aho yari iri hose iyihagenda hagaragara inama y'umweru, benshi bahise babihuza n'iyitwazwaga na RPA. Gusa byose mubashije kuba mwabisobanukirwa, nta nubwo tuzi impamvu M23 yitwaje iranama ku munsi w'ejo, gusa mu minsi iri imbere bizagenda bikomeza kugenda bisobanuka, n'ubundi tuzagenda byose tubikugezaho hano ku Keza TV. Ubundi turebe impamvu M23 yitwaje iranama, ese niki yari igamije, ese byari bishatse kuvuga iki? Uriya rero wari umunsi ukomeye cyane nk'uko ugiye kubikurikira mu kiganiro cyacu kigiye gukurikira iki ngiki, nabyo byose uragenda usobanukirwa akantu ku kandi. Iyi ni Akeza TV Show, turagushimiye.